Uricaye, uri kunywa amazi nk'uru rugo, uri kujya ubona nta kindi kintu wakora. Muri iki siko imirimo yose nayirangije. Ariko ubundi nta nubwo noneho ngiye no kwigwa mbica ku ruhande, ngo ubundi rwazanywe n'iki hano? Ese wakagombye kumbaza ikibazo nk'icyo? Ngo harya ngo mvukana nawe? Yesu atubaye. Ubu uretse ko niyo waba utagereranya, ntiwabura no gutekereza, ariko ubanza ukoresha n'umutwe ugiye kwiyogoshesha gusa. Ubu urabona umwana mwiza usa gutya nkanjye, ubu mvukana nawe koko? Tuvukana se? Urabona ko udasa? Ceceka. Nubwo ngo nyine ngo yego, ngo numva ngo tuvukana ngo kuri mama, ariko nawe ntabwo tumuvukana. Ahubwo wazanywe n'iki? Iyo si umubyeyi utubyara si umwe? Reka, reka, reka! Njye mvukana nawe? Njye mvukana nawe? Cyane rwose. Uretse rero mbanze mubwire, ubu namenye neza ko ngo waje muri uru rugo, ngo uraje ngo mu mitungo, ngo papa wanjye ngo azakwandikaho ngo imitungo wacu, uzanye ubwo butumbi bwawe ungana gutyo, ngo kugira ngo bazakwandikeho ngo ibitabo byose. Ubu noneho ndagira ngo nkubwire ko zahinduye imirishyo. Zahinduye iki? Hasi. Mugira ngo imirishyo. Oya, we nta kibazo. Uretse ndi kukubwira kandi tukamvugiremo, ni ukuvuga ngiye kuguhereza iminsi itarenze 7. Iyo minsi uziyeranje, nimba uzajya muri ruhurura, nimba uzajya kwiroha muri Nyabarongo, nimba uzajya muri bordure, simbizi, uba uvuye ahangaha. Kandi ni kuri condition, uba uretse uceceke, ndabizi utarwanuka ukavuga. Ni kuri condition, sinshaka ko mama wanjye hari n'umunsi n'umwe azigera amenya ko nagushaka hano. Njyewe Buduru mpaguruke mve hano iwacu, nsige amakaro meza nk'aya, njye kubaho? Yaso ya nyoko, ya nyoko wanyu. Ngaho uzakura ikaro rimwe urijyane. Noneho namenye ko ngo ari imitungo ya papa wanjye uri gushaka, nicyo cyakuzanye hano. Aho kugira ngo ayikwandikeho, ko nanakwirenzara ku mitungo ya papa wanjye. Ariko si Hey, ikibazo. Yewe. Ikibazo ni ikihe koko? Ku mitungo ya papa wanjye yo. Ikibazo ni Po ikihe po po koko? po po. Inzu ni nini. Noneho Ufite icyumba cyawe, nanjye umva nkagira ikibazo ikindi mfite. cyanjye. Ikibazo mfite kiratuma shyiramo n'imbaraga. Urabona wowe uri mukuru kundusha, urabona uri mukuru kundusha. Impungenge mfite, hari igihe papa wanjye yazareba akavuga ati: "Uyu nguyu niwe mukuru, njye niwe nzandikaho imitungo," ati: "Uyu ni umwana." Nanjye rero ibyo ngibyo nkabyanga kubi. Shaka ko ari njyewe uzabyandikaho. Ayo makaro uri kuvuga hariya ngo ntabwo uzayasiga aha, ni iwanyu se? Erega nubwo wagabana mu byasuku, umenye yuko nawe mama hano nawe ubifiteho uburenganzira, nanjye nataburirwa. Mama wanjye ntabwo yabyara abana bameze nkawe. Shaka ko rero uzava hano kandi bidatinze. Erega hano ni kwa mama, na uramunda sinoga. Nibwo upfuye rero hadashize ni ariko rwaguhumuriye. Naho nzajya pe. Rwaguhumuriye. Ni kwa mama, ntabwo nahava ngo ndagenda. Ubundi ndi kumva urupfu ruri kunuka wowe. Aha. He, sawa, reka nkureke ubanze ubyumve. Cyakoze wiyeranje ushake ikintu ubikoraho. Ni iminsi 7 nguhaye, kandi mama namenya ibyo bintu mbere yaho, ubwo uzamenye ko noneho upfuye hakubayeho. Singushaka mw'uru rugo pe, singushaka. Wumve ngo no mu isengesho nsenga rya buri munsi mba ndi Kugira ngo gusenga Imana ngeze. ngo igukura. Kugira ngo Tumuke ngeze. ujye iwanyu rurunura. Kandi ari hano, ari kwa mama. Yewe, wiyeranje, mvuze ngo ugire gute? Wiyeranje. Njye hehe? Utumuke. Nushaka ujye kwangara, watoragura amashashi, wagira ute, nubura icyo ukora wangarane n'umwoyo. Mu mutungo w'iwacu, ubundi ninagize ngenda. Abo barasaka bakaba bari ahajya he? Bari he? Abimenya nk'iki? Barasaka basubira he? Niko. Mama. Eh? Umeze ute sema? Burya wari uri mu nzu? Ntabwo ari mwe mbaga musaka bakara? Oya, mama, nawe rwose. Ah. Se wazanye agatebe kwicara amaso, reka tuba tunagukumbuye. Ese waje ryari se ubundi, ko ninjiye mu nzu utara? Nari mbara, ahubwo nanjye nari nzi ko wagiye. Burya wari uri mu nzu. Narindi mu nzu. Mama, mba ndi kuganira na Buduru. Buduru ameze neza. Abudu. Buduru ameze neza. Biteze. Musaba mwana iri mu nyuma. Ese mwarimo muganira? Twari turi kuganira. Eh, Yego ma. Ubu nta kibazo mufite? Ah, mubaze, hari ikibazo dufitanye? Nta kibazo. Hari ikibazo dufitanye? Ntacyo. Papa Kiga. Karabima. Abo numvaga basaka bakase ni abatambukaga. Ariko mama, nawe rwose sinzi ukuntu wumva. Ni kwa kundi ahubwo nyine, urabona abavandimwe tuba turi mu bintu by'urwenya, tukajya tugira nyine ugasanga bibyaye umwuka muremure ariko w'ibyishimo. Oya ma, tumeze neza. Ndareba nkabona Buduru ameze nk'udafite morale ukuntu. Abdu, ujya uganira. Oya, Buduru araganira. Uganira, ntukagire Njyewe ikibazo. Buduru naranamwishimiye, ni grand frère wanjye, grand frère wanjye sha. Ah, ku bundi wari utuwe utamuzi uretse kubeshya. Oya, nse ko ari mwe mwamunyeretse. Mwe mwamunyeretse. Mubaze nanjye ndi umwana mwiza ma, mubaze. Nese ko ndabizi ko uri umwana mwiza mwana. Oya, wenda mubaze atazanagira ngo mubanira nabi. Oya. Rega. Mujye muganira. Muzaganira kandi muganire. Oya manjye, nshaka ko abikibwira ko ndi umwana mwiza, bimubaze. Abdu arakuganiriza, ntangane bya bindi bya Papa Kigali. Eh? Oya mama, ndi umwana mwiza pe. Umbayije ngo iki, mama? Ndi umwana. Wiki? Mama, ndi umwana mwiza. Uvuze ntabwo wumvise Ashobora ibyo kuba atameze uvuga. neza, numvaga ambwira ngo afite uburwayi. Ahubwo se ma, Urwaye iki? Mujye kwa muganga. Numvaga ambwira ko afite uburwayi. Ahubwo se ma, tuzajya gusura wa muvandimwe wacu wo mu cyaro ryari? Reka turebe se tuzajya babyarira muri iyi minsi, umuntu yumva ahantu yaba afite akanya hehehe. Urumva twazajya babyarira Nk'ubu wenda nko muri weekend. Ese Abuduru we yagiye afata ibyemezo nawe akatubwira ati tuzajyayo iki gihe n'iki? Abuduru ntabwo akunda kuvuga amagambo menshi, aba aciye make, wagira ngo nta nubwo tunavuka. Aba yagiye umucanga. Ma, aba afite amagambo make, wagira ngo ntituvukane. Nibyo. Ahubwo nimujya muzanzane njyewe ibigori n'ibyo nkumbuye. Ntabwo ndetse twajyana. Ntabwo azajyayo. Yewe, muri iyi minsi mfite ahantu nshaka kuzajya gukora akazi. Neza, ibyo bigori tuzabizanira umuyaga. Hariho ahantu nari nasapuri, nari nagize, nari najyanye amadokima bashaka y'akazi. Ubwo nturimo se? Ubwo no Mu bazajya gusura ntabwo urimo? Oya, njye ntabwo nzajyayo, muzabansuhuza. Ahubwo njyewe nazagaruka wenda Papa ngasanga Kigali. mwarazi. Karame ma. Abudu, Mama. genda hariya hirya, ndebereyo na ndebera ibirayi biri hariya hirya mu gikoni, ndebere ko bihagije. Hanyuma nusanga bidahagije ugaruke umbwire. Watumye se mama? Eh, ku buryo ngutuma ukansuzugura. Uyu ni mama nawe, jya umwubaha. Numvaga naniwe mama. Uyu ni mama. Eh, Numvaga naniwe. Mwakoze ibiki bituma Yananiwe se? munanirwa? Yakoze iki? Aba yaraye ahinga, hari ikintu aba ari gukora, nta kintu ari gukora. Imana, nanjye ndagiye, ngiye kujya muri dushe mu kanya gato. Ariko se ndajya muri dushe? Oya. Oya. Ase nakaraba muri iki gitondo nanone? Oya, ndaza kuba nkaraba mu bya nimugoroba, kanjyane n'indebe. Ariko ngira ahantu mubaze, areba utayireba, areba mukuru wawe atishimye, biba bimeze bite? Oya ma, grand frère Abuduru akagira amagambo makeya, ntabwo avuga menshi. Uriya mwana yabaye Ahubwo iki? yabikwiye kuri mizi ko ngira ngo ntituvukane. Yawe se kuri isandi simpora Nase ubu nabikwiye kuri ndi nawe ko utavuga Simpora menshi. nkubwira kuri isandi, mwana wanjye. Abuduru wagira ngo ntabwo tuvukana, njye yarantanga. Oya, none se buri gihe ndamureba nkabona arahangayitse, nkabona arababaye. Ariko amaze n'igihe afite ikibazo cyo mu mutwe, nako arwaye umutwe. Cyo mu mutwe? Arwaye umutwe, arwaye nyine mu mutwe. Umutwe si iyo urya umuntu mo imbere si aba ubwo si mu mutwe aba arwaye? None se ko mutavuga ngo tumujya ajye kwa muganga? Umutwe w'inka ni wa Buduru ni nk'uw'inka. Ariko Nabonye uranyumvira udapfa uyu gukira. mwana nawe. Aya ma, ariko nta mutima mubi, nawe wasanga ubikomeza. Ku buryo umujya imbere ukavuga ngo afite umutwe nk'uw'inka. None se paracetamol nta kintu zimumarira? Eh, ceceka. Bisaba kumuhondahondera amabuye, imicanga, byose nabonye ari byo bimukiza. Nyagasani, ubwo muriherera mukarya amabuye n'imicanga? Oya, nyine Kandi mwabana mutaraza muzakaza. Mbasizemo igikabyo, ariko umutwe wa Buduru ndi gukumvisha ko udakira vuba, ari nk'uw'impongo. None Mazima sibyo? None se reka nkubaze, Yego. ko mutigeze mutubwira ko arwaye? Ese ma, hajya Buduru ubundi Buduru, oya, ibyo tunabyibona byo kurwara, si mukuru se siyabyivugira? Sima Buduru yari aba hehe aza hano? Ni Baga ngombwa. kwa nyirakuru mu cyaro. Muse ko namusanze hano, wowe wamuzanye ni papa. Ataza se ko ari umwana wahaye, abuzwa n'iki kuza? None se ma, ko ngo indyo ibyara mweru na muhima, Abuduru ni mweru cyangwa ni muhima? Aha, kandi nakataraza mbona uzakazana. Nawe none se sinumva. Uriya ni mweru, uriya ni muhi. Wabonye umuntu w'umwe wa mweru na muhima? Nyine ndi Wari kugira ngo umugani. numve. Abanyarwanda ni umugani baca bakavuga ati ndibyara mweru na muhima. Nyine njyewe na Buduru ubwo turavukana, ni mweru, njyewe ndi muhima, cyangwa ndi muhima we ni mweru? Ibyo ntuzimbaze, bizaba umva, kandi ntukambaze amagambo atagira Nigendera. gahunda. Ariko cya Buduru ni cya muhima njya nkibona. Njya nkubona. Nuko rero se wa muhungu ko atanambwiye? Abduru, Abduru! Ngamu mama. Ngwino hano. Ese ngo urwaye umutwe? Maze iminsi erega ndi mu bintu byo gushaka akazi. None se akazi, hari akazi, hari umutwe, muri ibyo byose icyo wumva ni iki? Ikibazo ufite muri ibyo byose? Hari akazi, hari umutwe. None se ko wumva ngo urwaye umutwe, hanyuma iby'akazi bizamo bite? Urabona iyo urimo kugenda nyine ushakisha akazi hamwe, ngo watsinze, ngo ariko ngo habugize ikiburamo, ubwo uri kumva nyine aba ari ama stress agufatisha mu mutwe, ugasanga Ese ubundi wakwitonze? Wakitonza ugatuza, ugatuza, ariko ugatuza ugashaka akazi utuje. N'ubu bukene buri hano hanze. Waraburaye, wabuze aho urya. Ubuse ko wagiye, wazanye iki? Urumva, ariko binambangamiye nuko buri utabizi. Aha biswa nigendere, ndabazi. Wamenyereye ko muramvuganira radiyo. Buriya rero ngiye kuri kw'Imana, nkunda iyo urimo kuvuga. Umunsi rero nta magambo wemeye insakuza. Kizabaye iki? Twumvikane, ntunjabate, utanzamurira abazimu. Mvuze ngo tugire gute? Twumvikane. Mbese wakamana wanjye. Wanyweye isosi y'amabyi, wanyweye umushongi wa kamambiri, wanyweye iki? Zana ndebe, ariko nanjye nzakuzakagura wanjye. Komeza unyagaze. Komeza Komeza ntukagira ubusa. Wandakuye we, komeza unyagaze nkwereka. Ese koko harimo nabi? Nawe ndicara ngo ndatuje, nkajya kumva nkumva unshinze mu bwonko aho nibere. Ubu si wowe unyizaniye? Umunabi niwe Si utuma. wowe unyizaniye? Ariko se umunabi niwe utuma muba bagufira? Wowe muremure se, tuma dukenera imvura ukayimanura, ukamanuka ukubira. Dore uko mungana, wa mungane niyo akonomije ntiyanyire. Niko nakubwiye ko ntavukana nawe, ntabwo mvukana n'ikintu kireshya n'urukundo rw'Imana. N'ubundi bavuze ko ubuntu bugufiya bwose bugira umujinya ngo Reka nenjoyinga umujinya wanjye rero kuri uvuge taye. Umujinya mu mano, ubwo wowe wenda nawe uturuka mu mano nk'umurizo w'inzoka. Ariko se kutavuga nirebera. Waretse kunduhira aho warwana. Ibyo bintu muba murimo ubu, njyewe sinareba ukuntu ingofero imeze. Mana! Gusa koko mwaka ubu ngugize kuba nzanye iyo ngofero ngo nirebere. Dore ni uku Nyabarongo yica umuntu yizaniye. Ko si ikibazo giturutse he? Giturutse kuri iyo ngofero nkubwiye ngo unize. Iyo mideli se wayiguze ryari? Wabaye umuhigi ryari? Ubu mpaguruke hano ngende kubera, mve hano ngende kubera wowe? Ariko se mwakabye, ubundi wajya kuvuga uyu munsi sinzi ikihese. Ko nakubwiye ko ntavukana nawe, kuko unabibona ko amaraso Kuvukana yanjye nta nayo kibazo. bitanahura, urambaza iki? Kuvukana turavukana, reka menya ko twaciye twese ahantu hamwe. Ntabwo mvukana. Umubyeyi si umwe utubyara, si mama? Ntabwo ari umwe. Mbese ikibazo ni Ntabwo iki? ari umwe. Ikibazo ni iki? Ushaka ngo usubiriremo andi mabwi? Ahubwo noneho sasa, oya, ndibutse bigeze hehe? Ugeze witegura ugenda uva muri uru? Ariko si ko nakubwiye ko imitungo yawe Dore iminsi izajya- naguhaye irabura, sindi kubona ufura uzinga amacuho yawe ngo ugende. Harabura iminsi kugeze. Ese ko nakubwiye ko imitungo yawe ntazayikoraho, ikibazo ni iki? Nzemera nkwirenze, Imana nishaka izambaza amaraso yawe, ariko wapi, singusha. Njyewe sinzarwana nawe. Yey! Gutya noneho nkikubona numva abazimu bakikiye n'abuzukuru bazamutse, isura yawe indya mu bwonko, Mana. Agacura iki ubwo ko numva nakuriye kurusha urusenda ruri mu birayi? Noneho nimba ako se bagutoye, reka nka badamu tuganira, mugira umutima bagutoraguye, kuko wenda ntumbwire ngo ibyo kurera ntabwo umwana warezwe aba ameze gutyo, ntumbwire ngo ibyo kuvuka wenda niba waravutse, ariko sinzi aho watawe, bagutoye. Urandebye ubona ndi imyanda. Ewe mbabarira, bagutoye. Ubwo ari njye nawe waba umwanda ni Kandi nyamana nawe waraje kuri misiyo muri uru rugo, niyo nkubwira. Akantu Waje kuri kareshya misiyo nawe. muri uru rugo. Ubwo se reka nkubase, ariko se Nzakwica. Nzakwica. Njye banza umbwire, nzakwice maze. Uracyari kuvuganya amateka, uracyari. Uceceke muri France Ese we. we habaye Nta soni? Soni se habaye? Kuki murwana? Habaye iki se? Kuki murwana? Bimeze bite? Ninde urwanye? Ariko urandebera ntabwo ubu mwari mufatanye, mwatanye ku minigo. Ninde urwanya? Bakatwiga wowe ni Ubundi njyewe sasa Ariko ikintu nk'iki ndanarambiwe. kireshya gitya kirizwa nuza, wowe ubaye iki? Wowe ubaye iki? Ni ukwiriza y'ingona, uri kubona uyu nguyu ari kurira. Wiki? Ari kurira y'ingona. Haguruka. Erega iyi ni ingona yaje muri uru rw'isumo. Haguruka nkubwire, hagarara hano. Bari banyishe, bari banyishe. Sema yagiye na Ntabwo mana. Yagiye anahaguruka. Ndebera uko ureba. Bari banyishe. Oya, haguruka abantu barebe uko ureba, ubwo uriho. kurira gutyo ureshya utyo? Eh? Si umuhungu wawe wari umubise se? None se ubundi murapfa iki? Ariko arwaye. Wasize ngo nimbe hano muri uru rugo. Arwaye n'indwara y'ubure manjye. Reka nkubwize Ese muri ukuri. gupfa? Reka nkubwize ukuri, aho bigeze ndarambiwe. Imitungo, mamanga, imitungo. Aho bigeze Imitungo ndarambiwe. se murayifite? Aho bigeze ndarambiwe, reka nkubwire. Mufite imitungo? Uyu Mufite muhungu ntabwo nigeze mwishimira n'umunsi wa rimwe muri uru rugo. Darakana ko kuki Oya, utamwishimiye? Wimbwira ngo akana ko uyu ntabwo nigeze mwishimira. Mana yanjye! Uzi ko yaranyishe mama, iyo udatabarira bugufi. Ariko se ese ni mu Uzi ko yari Abandi ni uko bapfa. Ayiwe. Umwuka wari ubizi, umwuka wari ubizi. Nyamara muhungu, Ma, ntabwo uyu muhungu ni mushaka gute muri uru rugo. Ni gute ureshya utyo n'uyu ureshya atya agufata akakujwigiriza? Eh? Mama, njyewe Umugabo si ndabirambiwe, ubutumbi, mama. nkeneye ko ava muri uru rugo. Wowe hanyuma ugasigara ugira ute? Aha ni iwacu, uyu sinzi iyo mwamutora. Nawe ni iwabo. Ko nakuze ntamubona, yarabaye nagiye. Yabaga kwa Yarabaye nyirakuru. Najya kwangarira iyo mw'ibyo byaro. Rero hano ni iwacu, si iwawe. Reka mbabwire ngwiki, ariko uzi ko numva wanasariraga mbona uceceka, ariko nucecekanye ubugome. Erega mama. Ubwo nucecekanye ubugome. Ngo aha ngo ni njye mugome muri uru rugo. Gakomeye nk'uruhu rw'inka. None se Gakomeye nk'uruhu rw'inka. Umuhungu we nawe ntabwo woroshye rwose. Ma, wamubwiye akareka kunyagaza. Muceceka. Ari kunyagaza utareba. Ndabako. Uzi kawunga yabuze amazi mama. Ngwiki. Naka niko gakomeye. Kandi ma, jewe umuhungu ndamwiyaka. Kandi ma, uyu muhungu ma, uyu wewe ni ibi. Nasa mama, nasa mama. Fungura. Singwa n'Imana. Hoshi.